Blog Talk Radio. Radete meno ngiye kubasuhuza kandi mbayikaze mu biganiro byacu hani mu kiganiro kidasanzwe muri kumwe nanjye Jean Paul Turayishimiye. Iki kiganiro cyacu rero kiribuze kuba kigufi, kikaba kiribuze kwibanda kuri urubanza rwa Nyamvumba Robert washyize hanze amabanga ya Kagame n'imikoranire ye n'abashumba Jean Damascene Niyongabo, kandi bakaba ari ibintu dusanzwe tumenyereye muri ibi ubusahuzi bukorerwa mu gihugu ariko bwihishe bihishe inyuma y'abashumba, ariko mu by'ukuri imifuka cyangwa se igifu cya Kagame ari cyo bakomeza guhahira. Ntabwo rero ari ibi gusa turibuze kuvuga, turaza kugaruka kandi ku myigaragambyo yabaye muri Congo imbere y'ambasade y'u Rwanda. Haguyemo umuntu umwe mu bigaragambyaga, ndetse abanyekongo bakaba bavuze ko batazadekeraho batabonye ubutabera ndetse n'ubutabera bw'uwaguye muri iriya myigaragambyo. Rusesabagina umuburanira w'Umubiligi yavuze ko adakwiriye no kugira icyo abazwa kuko nta n'icyo agomba kuregwa, ko ubufatanye bwa Leta y'u Rwanda n'Ububiligi bwerekanye ko ubundi ibyo bamukekagaho atari ibi byaha bishobora kuba byaburanishwa ku rwego mu rwego rw'amategeko mu Bubiligi. Ni mukanya rero dutangira ikiganiro cyacu. Radite meno ngiye kubaha ikaze, ni turashimira Jean Paul muri ikiganiro kidasanzwe. Nk'uko narimaze kubabwira mu nteruro, ikiganiro kiribanda cyane cyane ku rubanza rwa Robert Nyamvumba umaze igihe afungiye muri gereza ya Mageragere. Ntabwo turibuze kwibanda ku ifungwa rye kuko murabyibuka ko twabivuzeho igihe ya bamwemeraga gereza yemeraga ko bamusura. Umukoloneli ukuriye gereza yatanze uburenganzira ko yasurwa n'umuryango we, umugore we na mwene wabo undi mushiki we ndibaza, bakaza gufunga n'uwari ukuriye gereza watanze ubwo burenganzira. Ibyo rero sibyo ngiye kugarukaho muri iki kiganiro. Uyu munsi abakurikiye amakuru yo mu Rwanda, cyane cyane inkuru yasohotse mu kinyamakuru kibogamiye kuri Leta igihe, cyangwa se ikinyamakuru cya Leta nishaka mbivuge gutyo, cyanditse inkuru kivuga ku rubanza rwa Robert Nyamvumba rwasubitswe uyu munsi rutongeje kuburanishwa ku nshuro ya gatatu. Ntabwo ari ubwa mbere mu Rwanda basubika imanza, nta nubwo ari ubwa mbere ihonyorwa ry'amategeko rigaragara mu mikirize y'imanza mu Rwanda. Ntabwo ari cyo turi buze kugarukaho yaho kubera kutaburana kwe, ahubwo ni ibyagaragaye muri uru rubanza cyangwa se ibyo ikinyamakuru cyanditse byatumye numva nashobora kuzategereza ikindi gihe, kuko usomye inkuru nk'uko yanditse hari byinshi udashobora kumenya utabanje cyangwa se utashishoje cyane utasenguye cyane, cyangwa se hari n'ibyo bisaba kugira ngo ufite n'ibindi waba warakurikiye bisa n'ibyagaragaye muri urubanza ukaba wayihitaho nk'inkuru isanzwe. Inkuru ntabwo isanzwe,
inkuru ntabwo ari inkuru isanzwe, ni inkuru ikwiriye ubushishozi, ikwiriye kwitabwaho, ndetse mbasezeraniye ko nzayigarukaho mu kiganiro cyacu cyo kuwa kabiri. Ikiganiro igihe ni iki? Yewe ni ikiganiro cyangwa se ikiganiro uyu munsi, kuko n'ubundi urubanza rwe rwongeye gusubikwa, rukaba ruzasubirwamo cyangwa se aribwo bazongera kugaruka mu rukiko, azaba ari ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 9. Iki nkuru rero igamije cyangwa se iki kiganiro cyo muri aka kanya, nuko nukwerekana ubusambo n'ubusahuzi bwa FPR kora ikoresheje bamwe mu bantu yarashyize mu myanya ku nyungu zayo, yarangiza yafatirwa mu cyuho. Ikigiranyo ni nyinshi, bakigira bere. Mvuze FPR ndavuga Kagame na Jeannette Nyiramongi, ndetse ndi ya famille first family bonyine, abo ngabo nibo nshaka kwibandaho, ndetse n'abashumba babo. Uyu munsi umushumba turi buze kugarukaho, turi butindeho, ni Jean Damascene Niyongabo. Iyo mvuze Jean Damascene Niyongabo, nubwo yendi inkuru itari buze gufata kuri Alex na Bayingana, ariko iyo famiye ku bantu batazida Jean Damascene n'uwo nguwo. Jean Damascene ni famiye nyine, ni Jean Damascene Niyongabo ni kimwe na Bayingana, ni bari Bayigamba, mumbabare ntabwo izina rya kabiri njye ndifata, na Bayingana nako Alex Bayigamba je pense, ndetse na Bayingana ya famiye isigaye ikoresha ibiterane muri Indianapolis, muri Indiana. Reka ngaruke kuri iyi nkuru by'umwihariko, kandi nkuko nayo mbasize nzayigarukaho n'ikindi gihe. Urubanza rwa Nyamvumba Robert rwagomba kuba uyu munsi rwasubitswe, rusubikwa kubera yuko yavuze ko atarabona Nyamvumba uregwa, yavuze ko atarabona umwanya wo kubonana n'abaloya be, harabona umwanya wo kuganira n'abamwunganira, kuko ndetse uyu munsi yavuze ko atameze neza, ashaka ikindi gihe. Ubushinjacyaha ibintu bitangaje bugavuga ko bwiteguye kuburana, ndetse ko yahawe igihe gihagije, badagomba kurusubika. Mu bindi bishekeje ariko bitanashekeje cyane, kuko ubutabera byo bita ubutabera bwo mu Rwanda, ni ukuntu umuntu uregwa akayabo ka miliyari 48 washaka guhombya leta miliyari 48, ushaka kuvuga ngo njyewe nditeguye ko aburana uyu munsi. Ese ubwo bumva agaciro cyangwa bumva agaciro k'ayo mafaranga cyangwa k'urwo rubanza uko kangana, cyangwa bashaka kuzana komedi mu rukiko mu bucamanza? Ngo ntabwo yasubikwa inshuro ngo amezi atatu yose, ukagira ngo hari ikintu batanguranwa nacyo. Reba urubanza regwamo ukuntu ruremereye, miliyari 48 zagomba guhombya leta nk'uko biregwa, niba ari byo ukavuga ngo ntabwo ngo yiteguye kuburana, ngo reko ngo ntabwo ngo mwasubika urubanza ngo kubera ko ngo mwebwe mwiteguye kuburana, ngo ntabwo byumvikana ukuntu atiteguye kuburana. Ari muri gereza, c'est vrai que ashobora kuba yarabuze n'abamuburanira, ashobora kuba nta mwanya afite kubera covid, yenda baranamubujije kubonana nabo, ariko yavuze ko atarabona umwanya akimva atanameze neza. Ibyo birahagije yuko byumvikana, cyane cyane ko ari n'amafaranga menshi muri leta, n'urubanza rukeneye koko droise, uburenganzira bwe nabwo bwubahirizwa. Ariko nakayabo k'amafaranga, urabwira umuntu ngo yiburanire, urubanza rucibwe rukomeze muri ubwo buryo, keretse koko niba hari amandi matekinika yihishe inyuma ashingiye ku bindi ntazi bitari byo ngiye kugarukaho. Reka noneho jyewe mvuge yuko ku byo nzi cyangwa se ibyo nakurikiye, ngende byo nasome. Nuko uru rubanza bavuga ko no mu gihe cya mbere batabonetse, hari igihe bagomba kuza mu rukiko nibaza. Ibyo ntabwo ari buri muntu wese bibaho muri kiriya gihugu. Ntibigeze bagaragara umunsi bagomba kuza mu rukiko, ari we n'abamuburanira, uko ikinyamakuru cyanditse. Ibyo nabyo ubwabyo bitera uhita ubyibazaho, bituma wibaza niba koko atari game irimo muri uru rubanza. Reka ngaruke ku cyatumye afungwa. Hari umunya Espagne watsindiye isoko, atsindiye isoko ryo kubaka amapoto mu mujyi wa Kigali cyangwa se nako mu Rwanda, reka ni kuvuga Kigali kose bavuze, atsindiye isoko hamwe ngo ni societe
umunyamahanga yitwa Salvi Namin Nibarize Del, ariko isoko ryatsindiye, reka mvuge yenda societe yatsinze ni yitwa Salvi Istanbul Electric, Nibare Electric Wear and Patronics. Iryo soko ngo ryapiganwe hamwe ku bufatanye bw'iyo Salvi Istanbul Electric Wear and Patronics n'irindi yitwa ikindi kingina ko yindi kompanyi yitwa Loyal Trust Company. Ayo yombi ngo ku bufatanye bwayo arapigana aratsinda. Ibi bwabyo bya bikiganiro kindi nacyo kihariye. Ayo masoko kugira ngo abariyo atsindira iryo soko na kwa ayo makompanyi ubwabyo ntabwo turabizi uko hari abapigana, hari impamvu ariyo yatsinze. Bagombaga kubaka ayo mapoto ngo afite ibirometre biri hafi igihumbi mu gihugu, ariko nyuma baza kugaruka sinzi ibyo bagabanyijeho kuri miliyoni zari 72, nandi baza kumvikana kubera impamvu ntazi kubera bijahari ya Minenfra, baza kugabanya hari hasigaye miliyoni bumvikana kuri miliyoni 48, ubwo nyine n'umubare waho bagomba kugeza ende bagomba gutambukana, ibyo ni ibyabo gutandukana. Ariko muri iyo 48 bumvikanye bamaze gutsinda, Nyamvumba akaba yarahamagaye umunya Espanye amubwira ko aza mu Rwanda, amaze kumenyesha nyine ko yatsinze, aza mu hotel Kigali, bagomba gusinya amakontra, ariko amubwira ko agomba gutanga 10% by'ayo mafaranga. Bumvikanye kuko nabivuze sindi butinde ku makompanyi yatsinze, hari nta gutsinda bafite impamvu yatsinze, ariko 10% by'iyo kompanyi y'ama kompanyi ndeho ndavuye ibiki 10% ryayo mafaranga ryagombaga guhabwa yari komisiyo. Kwa baramubwiye tugomba kwishyura komisiyo, ariko ukayishyura niyo mugabo Jean Damascene, ntabwo mvugishijwe, ndavuze nti niyo mugabo Jean Damascene. Impamvu nange mvuze niyo mugabo Jean Damascene, nibajije niba igihe kwandika niyo mugabo Jean Damascene atari ukuyobya uburari, cyangwa niba koko bazi uwo bavugwa ari we. Bakoze ikosa inshuro ebyiri mu nyandiko bavuga ko yitwa niyo mugabo Jean Damascene, ariko uwishyurwa babisobanuye neza ko ruko afite isoko ryitwa Master Steel, akaba ari igiruganda rw'ibyuma hariya mu mujyi wa Kigali ndetse Kicukiro. Iyo Master Steel niyo umuntu witwa niyo ngabo Jean Damascene, ntabwo ari niyo mugabo Jean Damascene. Nibaza ko jyewe sinzi niba ari paranoia yanjye bashatse guhisha izina rye cyangwa se baryanditse nabi kushaka. Niba atari ibyo yenda bazabikosora, ariko jyewe ikintu ya FPR nyine nta kintu na kimwe bafata uko babyanditse, ubona ko hari imikino barimo gukina. Ariko noneho bati iyo 10% niwo wagomba kuyaha niyo ngabo, reka noneho muvuge mu izina rye Jean Damascene. Jean Damascene uko nabasobanuriye uzi Alexis Bayigamba, uzi Bayingana, ubwo noneho arasobanukirwa na Jean Damascene wari umushumba ukomeye cyane ruriya ruganda rwitwa Master Steel. Bavuga ko abarukurikirana hafi rwamaze hafi imyaka 10 rwubakwa, rurimo rukora ariko rutatera imbere. Umunsi baragiye babonaho cyomoro Ivan Kagame akajya yirirwa ngo hari basa nkaho ari umuntu mbese uhafite imigabane cyangwa se ahagenzura, nyuma y'icyo gihe bavuga ko uruganda rwahise ruzamuka ku buryo abantu bayobewe aho ukuntu ruzamutse, miracle cyangwa se ibitangaza bibaye, ku buryo umuntu ushobora gutekereza ko hari isano byaba bifitanye n'uriya mutungo wa Damascene yenda na Kagame cyangwa FPR, ntabwo yaba yibeshye cyane, ntabwo yaba ari kure. Urwo ruganda Master Steel ni uruganda turugarutseho nirwo rusa nk'aho rwa nyiri rushyashya. Muzafungure rushyashya n'ubu tuvugana, andika rushyashya. Musi ya rushyashya, Musi ya Ebenezer Media Group,
urebe munsi yaho urabona Master Steel ihoraho, niyo publicity yonyine igaragara, ifa umwanya munini cyane kuri ya page ibanza. Iyo niba ari coincidence rero, mwebwe muri bera bajije. Donc Master Steel ya Niyongabo Jean Damascene iba kuri Rushyashya, umushumba wa Kagame bizwi, ufite uruganda inakwiye Master Steel yabagaho umuhungu wa Kagame Ivan, abantu bamuvugagaho ku Kicukiro ko ahora hasura kenshi, nyuma yaho kandi rukaba rwara booming, rwarazamutse mu buryo butunguranye, urwo nirwo bavuga bagomba guha miliyoni 10 nako ubwo ni miliyari enye na 800, nduba ariyo kimwe 10 ari 10 ku ijana ya 40 miliyari. Ibyo simbitindaho cyane nabyo kuko tuzabigarukaho, ni ibintu biri interesa. Damascene ntabwo ari ubwa mbere avuzwe mu madiri nk'ayo ngayo, ari mu bintu by'amafaranga, ariko nyuma yaho abo bayakoranye bakaba bari mu kaga cyangwa baragiye mu kaga. Hari Musoni James Damascene, hari izo ayo madiri na ba Musoni byageze byarangiye Musoni James ari ubaye igitambo, yewe hari ibingira tugeze kubivugaho, ntabwo ari kuri radio tema, ariko igihe mu kiganiro nibaza ari uyu munsi nakoraga ku narisanzwe nkora kuri radio tahuka. Hari bya mirimo nabyo narabivuze, ibyaba Karenzi Karake nabyo twa tugikurikirana, ndetse na Kayonga, amadiri yose abo bantu bose yagiye agirana nabo ibintu akariko akarangiza ariho abatanze cyangwa se yenda bari imitego bategana na Shebuja donko na boss we, akaba ariko adashobora kubwira abandi dosiye ariho. Ku rundi ruhande rero, reka tugaruke kuri iriya kompanyi ya Master Steel na Nyamvumba. Nyamvumba kuba yaragiye muri RIP akabyemera ati jyewe nibyo koko, ruswa nako komisiyo jyewe naramubwiye agitange, sinamubwiye ngo yime, namubwiye ahantu agomba kwitanga. Aho yagomba kwitanga ni muri iyo ni kwa Niyongabo na Master Steel, ntabwo byari ibintu Nyamvumba we ubwe yibwirije. Nari ya makompanyi usanga ari amakompanyi aba yamaze kuba tekinika, kuba bayatekinite kuva no mu mahanga, ntabwo ari coincidence. Uru rubanza rero rurimo ibizaruvamo, nibyandi bajya bavuga ngo imizinga yavuyemo imyibano harya. Ibi rero ntabwo ari ubwa mbere bibaye, reka nze mbabwire ukuntu ubujura ubujyana directement mu nzu ya Kagame, ukuntu bifite signature ya Jeannette ni ya Kagame. Muribuka mu biganiro nakoze, nakora reference mu biganiro nakoze kera kuri Simerwa n'abanya South Africa bayiguraga, bariho bayigura, nabwo mu ipigana ryakoze Mbundu wari ukuriye yigeze gukurira Christo Ventures, nibuka neza niba ari Tristar Mbundu, icyo gihe yari akuriye secteur privé, ntabwo note zanjye nkizifite ariko ndagerageza kubabwira ibyo nibuka. Mbundu yanditse yohereje babatse ba South Africa avuga ko ari ayo masoko, ariko yohereje inzandiko zagombaga ko gusinyirwa muri presidence igashyirwaho umukono. Izo nyandiko zirimo komisiyo, harimo komisiyo ya miliyoni 2.3 z'amadolari zagombaga guhabwa RPF cyangwa se Tristar cyangwa abo izo kampanyi za RPF. Ariko Mbundu kubera na Yvette we ye yumvaga ko Ines Mpambara yizewe cyane, abizi neza uburyo yizerwa na Kagame, yumva ko nta kintu yamuhisha, nta n'impamvu yo kumuhisha hari. Aramubwira ati usinyishe ibyo bintu vuba bigire bive mu nzira, aba ba South African bagiye gutaking over, andi sensisi miliyoni zindi za komisiyo zoze, ati His Excellency arabizi, nawe what His Excellency nawe arabizi, afande arabizi,
Ines Mpambara ati njye ngomba kujya gukurikiza amategeko nkaba umuntu uri ethical. Ati barashaka gukoresha amakosa miliyoni zingahe ngo nayo ngo asinye komisiyo ngo uri mu bintu bya uri mu bantu barya komisiyo. Kagame icyo yakoze ntabwo yafunze mbundu, cyakora yamwirukanye muri secretary prison. Ahuri wavuga uti yenda hari Kagame yari umwere, buriya niyo mpamvu igihugu koko arwanya ruswa n'uyu munya Espagne yagiye abwira ngo yagiye kurega Ribu Damascene nako Nyamvumba aravuga ati baraho baransaba ruswa, ati kandi ndabizi ko igihugu kivugwa mu isi hose ko nta ruswa kigira, ndetse cyabaye kiri mu bihugu bya mbere birwanya ruswa. Of course hanjije aravuga bati no mufunge Nyamvumba Robert abigitambo kugira ngo Kagame asohokemo ari mweranda agaragare ko we ibyo bintu byose ari amaguye abadafite mu ruhare. Ngiyi inkuru nzagarukaho mu biganiro byacu, ariko muyikurikirane hafi, nibura iyi ni fondation izatuma ubutaha uzayikurikiraho uri ufite amatsiko uzi naho bigaba aho biva naho bigana. Waba ushobora kuvuga uti yenda hari uribaza ko guno gusubika byonyine uru rubanza no gusubika uru rubanza ubwabyo inshuro zingana gute, haracyarimo amatekinika bari urubanza ntirushobora kuburanishwa mu mizi. Ni nk'uko abantu uyu munsi bibaza bakavuga ati se ko tubona mu ruho mutubaza ibintu bya byo muri Minefra ko ministre wa Minefra tutamubona. Ibi byose byakwerekana ariya maguye ya Kagame n'abo bakomisiyoneri abo bose n'abashumba n'ibintu akora abizi. Ngiyi inkuru ya Robert Nyamvumba muri Make in a Nutshell, nuko iteye, ibindi muzagenda mubikurikira guhera ahangaha. Izabaha umucyo y'aya matekinika, nizere ko uyigiramo intere nk'iyo nyifitemo. Ubujura bwa Kagame na famiye ye bakagenda bagafunga umuntu kubera ko ngo babonye ko babaye expose, ariko bababaye noneho ahanibwa ni babaye Autriche bahisha umutwe, ariko ibindi byose bigaragara barafashwe bafatiwe mu cyuho. Jean Damascene kuki adafunzwe niba koko Kagame ari umwere? Iyi ni signature ya Jeannette Nyiramongi na Kagame, kandi barabiganira bamwe baravuga ngo ni Jeannette gusa ngo no Jeannette aravuga ati bindekere nta kibazo. Of course nibiba gufunga Nyamvumba bibabwiye iki? Kirasa ni nde uzabaho ubutabera se bavuge babice? Usanga yenda na Nyamvumba ibyo ngibyo yasize akabagatereka nze mbatera ubwoba mbere mbahamure. Nuzagusura nuzagira gute? Ugomba guceceka ukaba igitambo cyacu ishema ryacu, tukagaragara nk'abantu entegahe kugira ngo hari ikindi azize, ariko no kugira ngo bisohoke noneho bigaragare zira investigation za RIB zijye hanze nta muroya wagarutsemo. Nta muroya wagarutse, by the way, hawe haje ubukimu mu rukiko n'ibintu bya leta bikaba byasohotse mu gihe. Ibyo nabyo nibyo gutega biri. Ngibyo rero ngo ubujura bwamaze bwariyogoje kiriya gihugu, arize ukibaza impamvu abaturage bapfuye bashize za miliyari na miliyari zishobora kugaburira igihugu cyose nk'icyumweru, cyangwa se abashonji bose bashobora kurya n'ukwezi kose, bariho barazishyira mu mifuka yabo bazijyana amasosiyete atazwi hanze. Ibyo kuvuga ngo Nyamvumba arafunzwe ntacyo bivuze ubusa, as long as integrity ya Kagame igumye iri intact na Jeannette abajura kabombo barya ibintu imitsi y'abaturage bakarya imfashanyo bakiba ibintu byose abiri n'amafaranga aturuka hanze yo gufasha infrastructure. Mwibuke ya miliyoni 200 bavuga niba atari miliyari oya ntabwo ari miliyari za ziriya za
ziriya miliyoni magana abiri miliyoni none biriya proje ya Rukarara barambuje ngo sinkayite Rukarara ya Musoni James hari uwo bigeze bafunga se ahubwo bafunze umunyamakuru Bideri muri New Times we expose nibyo bya nyamvumba ibingibi ibi nzabikurikirana abafite amakuru arambuye kuri iki kintu abari i Kigali mu Rwanda munyandikire mu ibanga kuri WhatsApp yanjye 508-335-8771 508-335-8771 mu mpande makuru mwumva akenewe kuvugwa kuri iyi nkuru. Reka ngaruke mu kanya ku nkuru zo muri Congo n'abapfuye mu myigaragambyo ni mu kanya gato cyane ntabwo ari mbatindira mube muryoherwa n'akaririmbo. Ntabwo mbatindira rero reka nkuko mbasezeraniye ngaruke kuri iyi nkuru yo muri Congo nayo tuzagarukaho minsi iri imbere hari ama audio menshi ariko mwumve reportage numva ari ya ikinyamakuru TV5 cyavuze kuri iyi myigaragambyo ariko tuzayigarukaho mu majwi y'abanyekongo ubwabo. Rassemblement interdit qui se termine dans la confusion. À coups de tirs de gaz lacrymogène, la police empêche les protestataires de se rendre devant l'ambassade du Rwanda. Nous, nous donnons confiance à notre police. Nous sommes allés nous-mêmes pour qu'ils nous encadrent et pour que nous puissions marcher pacifiquement jusqu'à l'ambassade. C'est alors que la police prend la décision de tirer sur un de nos jeunes gens qui est tombé sur place. Alors ils ne sont plus policiers, c'est une milice. Une manifestation à l'appel de Filimbi et de la Loucha, deux organisations de la société civile qui ont toujours lutté contre l'ancien régime de Joseph Kabila. Mais aujourd'hui, ils partagent un même mot d'ordre, l'expulsion immédiate de Vincent Karega, ambassadeur du Rwanda en République démocratique du Congo. En cause, une polémique née sur les réseaux sociaux. Tout commence le 24 août, jour anniversaire du massacre de Kasika dans la région du Sud Kivu en 1998. Un internaute évoque les militaires rwandais qui ont tué sans relâche plus de 1100 personnes et brûlé des villages. En réponse à ce tweet, Vincent Karega réfute une telle mise en cause de son pays. Narratif simpliste pour des accusations graves. Accusé sans évidence s'appelle calomnie. Circonstances de crime et identité des criminels non dévoilées. Un message rapidement effacé, mais le mal est fait. L'ambassadeur est accusé de révisionnisme. Nous ne pouvons pas accepter qu'un Rwandais, alors qu'il y a un rapport officiel, financé, contrôlé, publié par l'ONU, les rapports mapping, qui a établi clairement que l'armée rwandaise est impliquée dans le massacre dont sont victimes les Congolaises et Congolais à l'Est. Le porte-parole du gouvernement congolais comprend l'émoi suscité par les propos de Vincent Karega. J'ai condamné cette attitude négationniste. Et le chef de l'État a reçu l'ambassadeur rwandais. Il lui a dit ce qu'il pensait de cela. Les autorités de Kinshasa veulent calmer le jeu. Pour elles, la responsabilité de l'État rwandais n'est pas engagée. De son côté, Vincent Karega se défend de tout révisionnisme, mais cela ne suffit pas à calmer la colère d'une partie de l'opinion congolaise. Barakoze badushangije aya mashusho ndetse n'amaudio. Ikintu kimwe gusa ahangaha ngira ngo ngarukeho nuko Karega nkuko bavuga kuba tuvura mu Gifaransa muri make reka manze nsubiremo amagambo magufi nuko imyigaragambyo yabaye uyu munsi yasabaga ko Karega ataha mu Rwanda cyangwa se ambasade igafungwa kubera amagambo yavuze yuko y'agashinyaguro asa nkaho atemeranya n'ibyo mapping report yavuze y'ubwicanyi bwabaye muri Congo ndetse Leta y'u Rwanda
iriho ubu ngubu yagizemo uruhare. Imyigaragambyo ishobora kuzakomeza, akaba haguyemo umuntu umwe, ariko abakongomani ntibazaruhuka. Bavuga ko harimo Lucha ndetse na Filimbi bari baorganije imyigaragambyo kandi bazakomeza. Ikintu kimwe ahangaha Leta y'u Rwanda babeshye mu minsi yashize, banditse inkuru ngo Karega yagiye kubonana na Perezida Tshisekedi. Amakuru dufite avuga ko ahubwo yari yamuhamagaye kubera amagambo yari yavuze, ndetse anamusaba kwitondera ibyo avuga, kuko bishobora guteza ikibazo n'icy'umutekano we, no kumurinda ubwabyo bishobora kuzababera ingorabahizi, bishobora kuba byatuma badashobora ku bafite impungenge z'uko umutekano we waba ikibazo, bikazana skandale diplomatique. Reka rero mukanya nk'uko nawe mbabwiye, tujye gusoreza ku nkuru yo muri inkuru ya Rusesabagina umubirigi umuburanira, umunyamategeko umuburanira yavuze ko ashaka, ndetse avuga ko nta n'impamvu abona akwiriye kuburana. Nihanganira akanya gato gusa, ndiho ndashaka amajwi. Basezeraniye rero, reka twumve umuloya wa Paul Rusesabagina icyo avuga ko ibyaha aregwa ndetse n'ifatwa rye. Aha ni kuri mikro ya Venoste wo muri VOA. Reka tumwumve. Agira Paul Rusesabagina mu mategeko, umubirigi Vincent Lurquin aravuga ko ububirigi bwamenyeshejwe ifatwa rye ku cyumweru mbere y'uko yerekanwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe iperereza RIB. Arasaba Leta y'u Rwanda ko yatanga ibisobanuro, akavuga ko u Rwanda rwasabwe na Leta y'Ububiligi kandi nawe akemererwa kumubona. Ikiganiro yagiranye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana. Bavuze ko yafashwe ariko kitumvikana, ariko Leta y'Ububiligi yabimenyeshejwe ku cyumweru, nkaba nibwira ko mu rwego rw'ubufatanye bari bakwiye gusobanurira Ububiligi impamvu n'uburyo yafashwemo abamufashe. Icyo nakubwira ni uko Ububiligi nta ruhare bwagize muri ubwo bufatanye, n'ibihugu by'amahanga u Rwanda ruvuga nta gutuza aho bishingiye. Mwaba muteganya se gusaba ko umwunganira aburanishirizwa mu Bubiligi? Uwo mwunganira ntabwo agomba kuburanishwa, keretse bigaragaye ko hari icyo yakoze kinyuranyije n'amategeko. Bazabanza babitwereke. Hari igihe Leta y'u Rwanda ibisaba abantu batavuga rumwe nayo bari mu Bubiligi bakabazwa. Kuba Rusesabagina atavuga rumwe na Leta y'u Rwanda ni ibintu bishoboka, ariko ntawe nzi uvuga ko yakoze ibyaha bigomba kumugeza mu bucamanza. Muri aka kanya ikibazo si ukuburanishwa, Ububiligi buramuzi. Nta kirego cyatanzwe mu Bubiligi kigaragaza ko hari icyo yakoze kinyuranyije n'amategeko. Ntagomba rero kuburanishwa, ahubwo akwiye kurekurwa, akarekurwa, akoherezwa hano mu Bubiligi, bityo ibintu bigashobora gukurikiranwa mu buryo bukwiye. Amakuru dufite aravuga ko Paul Rusesabagina yigeze kubazwa n'urwego rw'ubushinjacyaha bw'Ububiligi ndetse n'aho atuye hagasakwa. Il a été interrogé, quand il a été interrogé, il m'a interrogé sur des, sur pas.
Bajije umuburanira mubiri gyuburanira Paul Rusesa Bagina amakuru twamenye nuko nayo kandi mwakurikiranye ko ya jet privé yagiye mu Rwanda directement ndetse ikaba rigihe ikinyamakuru igihe cyashizeho video ivuga yuko bagaragaje ko ngo ikanomba ariho hantu yafatiwe titre ndayifite ariko bahise basibiye nkuru titre ndayifite ariko iyo nkuru bahise bayisiba reka tuze kureba yenda hari dushobora kuyaprodinga cyangwa kuyishyira kuri YouTube gusa nuko ayo makuru yuko yavuye yageze i Rwanda bashaka gusa nkaho bavuga bati ne hatwamufatiye ku butaka bw'u Rwanda n'ibintu bashatse gutekinika ku munsi w'ejo ariko basanga yenda byaratinze babuze uburyo babihindura cyane cyane ko na UAE cyangwa se United Arab Emirates yari imaze kuvuga ko nta ruhare yagize byabindi rero bivuga ngo ni ku bufatanye bw'ibihugu n'ibindi bikaba bigiye kuba ikinyoma ndetse bikashobora kuba byazanira akaga leta y'u Rwanda ko byagaragara none ko ari abantu bajya mu bihugu bindi bakajya gushimuta abantu. Ikiganiro cyacu rero nahakigarukiye nizere ko muzaza gutega amatwi muri benshi ibiganiro byacu bikurikira cyane cyane ko tuzabavira imuzi ibi byose twarimo tuvuga ahangaha n'ibindi byinshi impinduka zikomeza kugenda zihuta mu gihugu imbere yari raditemi rero mu kiganiro kidasanzwe mwateguriwe kandi mugejweho nanjye turashimi Jean Paul. Ninde wakwirengagiza abo bangana ninde ubona mahari hari